idakoresheje igihe ukiri muto, igihe kigukoresha ushaje. Ubwo igihe cyasobanutse cyagiye gisobanuka kuko ugenda usaza. Uko ugenda usaza niko ugenda urushaho gutekereza cyane, kuvuga bikaba gakeya, amagambo yawe aba makeya uko ugenda usaza, ahubwo gutekereza cyane bikazamuka uko ugenda usaza. Uko ugenda usaza niko ugenda urushaho buri munota wose ubonye ari impano ikomeye. Buri munota wose ubonye wo kubaho ni impano ikomeye. Uko ugenda usaza niko ugenda urushaho kubona ko nta kintu kiruta ubuzima bwawe. Uko ugenda usaza niko urushaho kuba umunyakuri. Uko ugenda usaza niko ugenda ubona ko ubuzima bwawe ari wowe bureba, ndetse ko ibitekerezo by'abandi kuri wowe ntacyo bivuze. Mu myaka 20 ikintu kiba gihangayikishije abantu ni ibitekerezo by'abandi bantu ku buzima bwabo. Ikibazo gikunda kwibazwa n'abantu bari ku myaka 20 kigira giti: ubuse abantu bavuga ngo iki? Igice kinini cy'ubuzima bwa mbere ya 40 baduhangayikishijwe n'ibyo abandi bantu badutekerezaho. Nibyo, igice kinini cy'ubuzima bwo mu myaka ya mbere ya 40 tuba duhangayikishijwe n'ibyo abantu badutekerezaho. Iyo ugeze ku myaka 40 umuntu nibwo watangiye kubaho byuzuye. Niyo myaka yo kubaho myiza. Nta kimwe cyitekereza abantu baho kuvugaho kiba kikubwiye. Niyo mpamvu abantu bambara uko bashaka bafite imyaka 40. Ni imyaka yo kubaho nkawe, ni imyaka mbene muntu yo kubaho byuzuye. Abatangiye kubaho nkawe nyirizina ku giti cye, atitaye ku byo abantu bamutekerezaho. Hanyuma iyo ugize imyaka 60 utungwa nuko ibyo wibwiraga byose mu buto bwawe wibeshyaga bikomeye. Abantu ntibigeze bagutekerezaho na rimwe. Uko ugenda usaza rero niko guhangayikishwa n'abantu bagutekereza bigenda bigabanyuka, kugeze uko wibeshyaga cyane bitageze binabaho. Uko ugenda usaza niko ugenda wumva ko urusaku rw'abandi bantu kuri wowe rutagomba kuganzisha umutima nama wawe. Niyo mpamvu uyu mugabo yavuze ngo buri kimwe cyose gisobanye kigenda gisobanuka uko ugenda usaza. Uko ugenda usaza niko ugenda urushaho igituma uba umukire, atari amafaranga menshi n'imitungo ihambaye, ahubwo ikikugira umukire ari abantu ukunda, ba bantu basobanuye byinshi mu buzima bwawe. Ndagushimiye. Igitabo cya Prince. Ushaka kudukurikirana ku mbuga nkoranyambaga, Facebook, TikTok, hose ni Inyana TV. Ndabashimiye.